urabona nkungu nta twari dufite umuhanda twageze ku muhanda kwiterambere yego imihanda iradukikije hose no mu giturage ndetse hejuru ku musozi imihanda yagezeyo n'amashuri n'amashuri nivuriro mbese ibintu byinshi cyane kuri Musabyimana Gaspard mushinga namwigire namwigira mu nzira ndimo ngenda ntaha ndagiye ntarwo ndenze metero 500 ndimo ndagenda ntaha nsanze ahantu bacukura aha aha bacukura iki musaza bacukura amabuye yo gukora kaburimbo amabuye yasanzwe ya gravier oh okay mu nzira ndimo ngenda ntaha rero Musabyimana Gaspard muri ya gahunda ndimo yo kugenda nsura abantu bose bavuga nabi ku gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse bakomeza kugenda bagiharabika bavuga ko nta terambere rihari urabyibuka ko ubwawe wenyine wivugiye ngo iwanyu nyamugari ngo nta mashuri hari ngo nta centre de santé narabikweretse aha ngaha rero nkaba nageze mu karere ka Rurindo iwanyu mu rugo nahakweretse ndetse nanakwereka na mushiki wawe nubwo utakimuvugisha ariko noneho kuri ubu ngubu nagira ngo nkwereke ko nta na metero 500 uvuye iwawe mu rugo kugera aha ngaha aha ngaha bahacukurira amabuye ya za gravier zo gukora umuhanda ndetse n'umucanga kugira ngo ukore umuhanda Gaspard rero icyo nakubwira Musabyimana aha hantu ushobora kuba wahabyaza umusaruro ukaza nawe ugashora mu mafaranga ukajya wicukurishiriza amabuye yo gukora imihanda ugacukurisha umucanga ukabona amafaranga ndagira ngo mpakwereke hose utazavuga ngo wenda nagenze ibice cameraman ndagira ngo aha hantu hamfatire neza hose hose uhafate uhafate noneho nibarize Gaspard nkamubwira nti ibaze ufite amafaranga yawe ukaza ugashora amafaranga aha hantu nibura mu mwaka umwe wajya winjiza miliyari aya ni amafaranga make ku bwanjye utekereje gutyo ariko nakeka ko hano wakorera ibikorwa byinshi cyane nibyo mpora mbwira abantu benshi batuye mu bihugu byo hanze buri amuze hari ukuntu njyanganiriza abantu batuye mu bihugu byo hanze bavuga nabo uru Rwanda bahora bashaka kurwana bavuga ngo bazagaruka ngo baje gufata u Rwanda urukumva nkababwira nti aho kugira ngo utekereze wishyiremo iyo myumvire mibi yo kubiba mu bantu amacakubiri wazanya amafaranga ukaza ugashyira ahantu ugakorera amafaranga ndabeshya ahantu nibura ashobora kuba hatunga nk'abantu bangaye bo muri aka gace haba tunga Gaspard wabyo aba ndimo ndavugisha bari hakurya n'abasaza batuye aha ngaha kandi baza kamaro kahantu ubwo reva mu manjwe va mu butayiku n'ubugambo n'ibiki byose urimo uza wishakira amafaranga mu Rwanda nange naraje gushaka amafaranga gira ngo urimo uragenda ubibona ko ndimo ndagenda nirebera ibikorwa remezo nange naho nshobora kuba nashyira kabanza kanjye nkatera ibiki byose ariko nabonye mu karere ka Rurindo nange ngomba kuzahagura kabanza nkatera bira bishimbo byita muti kimuhingi na bira bishimbo ni mutiki ni bira bishimbo injemane aha ikigondo inahana hano heza cyane ndimo ndaganiriza hano hari umushuti wanjye bita Musabyimana Gaspard ngira ngo muramuzi yaratuye arahakurya muramuzi kanze twiganire Gaspard uyu nguyu yirwa kumbuga nkoranyambaga avuga ko hano mu karere kanyu ka Rurindo ngo nta terambere rihaba ndavuze nti noneho njyewe reka nge ntembere hano mu karere ka Rurindo nze mbasure mu masaha nimugoroba nkuko mubibona ndebe ahantu ashobora kuba aramutse atashye ashobora kuba yashyira iki yashyira ibikorwa remezo ni ukuvuga ngo ndimo ndamwigira umushinga muraho muzee ukomera cyane bakwita nde nizwa nta ushira gahinda Louise ukaba utuye hano mu murenge wa Rurindo se guhera ryari maze gihe kirekire Musabyimana yagiye ndi hano muri Rurindo arakuzi se arakuza kurebye uriya musaza baramuzi ariko ngiye hano menye tame ariko yanamenye nanjye mwibwishye umwibwiye yakuye ndagira ngo noneho umubwire hano yarahasize aha ngaha bacukura amabuye ntabwo yahasize ndagira ngo rero umubwire wenda nawe uramutse umwigiye nk'umushinga umushinga wa mwigira nyine umushinga mwiza uhanga muri Rurindo umushinga namwigira rwose ufite amafaranga inanga hari imishinga myinshi urabona nkungu nta twari dufite umuhanda twageze ku muhanda kwiterambere yego imihanda iradukikije hose no mu giturage ndetse hejuru ku musozi imihanda yagezeyo n'amashuri nivuriro mbese ibintu byinshi cyane twageze kuri byinshi aho harya bakwita nta ushira gahinda Aloise umusaza amakuru yawe ngiye banyita gasoko urimo nagera ntembere ina
Eh hari hari umushuti wanje nimo ndagira ngo nerekene naje kumwigira umushinga mu itamusa by'Imana Gaspard yirirwa vuga ko ngo muri rurindo ngo mwasigajwe inyuma ntatera mbere mugira ngo bwose ngo mubayeho by'amafuti ari na mpamvu ngo yahatereranye ndagira ngo none wowe umwigire nk'umushinga ari nkawe umuntu tuyina mu karere ka rurindo umwigira umushinga emurakoze nitwa ndahayo kirofasi ndi umuyobozi w'umudugudu wa Nyangoyi kuri Musabyimana Gaspard mushinga namwigire namwigira ageze inaha twafatanya mu mushinga w'ubworozi nkurorera imatungo inaha twarorera inka ihene n'inama uwo mushinga rero ni umushinga gugendeka tugakora n'umushinga wo guhinga imyaka ibishyimbo ibigori kandi uko yarahazi kera nabwo ubu ngubu ari hari mu mudugudu wa Nyangoyi ubu ni ukuvuga ngo noneho amahirwe dufite nuko habonetsemo n'amabuye y'agaciro aya ngaya ariyo abashinwa bakoresha umuhanda wa kaburimbo arimo uruganda rw'ayo mabuye ruri n'ubuhe bwo kugamabuye mbo aya mabuye bwo ko yinda sinahita mfa kubumenya itini ke ete itini itini rizi ni nibuye gasigere kurutani gasigere itini ke namabuye basicyamo konkasi konkase konkasi niho aya mabuye gavuye gakora iyi mihanda ya kaburimbo yose amabuye baza kuyakura mu mudugudu wa Nyangoyi akaje gukora iyo mihanda kandi kubera nawe amazi gihe ataheruka ari imbere y'inambara yasagaje gusura ababyeyi ari kubu ngubu dufite umuhanda uva base ugera byumba ni kaburimbo urumva ko dufite iterambere mbere na kaburimbo twagiraga aheruka na kaburimbo ihawe ariko ubu dufite kaburimbo tukaba dufite n'amashuri kadukikije mande ni mande ku kigo cyo mu rwiri n'ikindi kigo bita kiri muri cyungo mu kagari ka marembo hahoze bahita nganzo mu nganzo ubwo iyo tuvuze nganzo nawe ahita ahumva ku gasantere kamarembo uzamutse gasantere kamarembo ugana inzira yo mu gitanga asante sana ngira ngo rero Musabyimana Gaspard ndagira ngo wende rebe abaturage tunaganire atazavuga wenda ngo bona bashyizeho ibiziriko kugira ngo mumubwire ndagira ngo nkubwire ko aba baturage nari mbasanze aha ngaha turiganire gusa bisanzwe nkubwira ko nuramukuje inaha ushaka kuza kwiturira iwanyu ibiterambere rirahari rwose Gaspard icyo nakubwira cyo nagusuye natembereye ahantu hose nakweretse n'inzu yawe ndetse nakwerekana mushiki wawe nge narangije nditahiye wo kabyarawe ubu turarangizanye murakoze cyane asante sana.